Si ubu uruseka cyane, ufite ikihe kibazo? Mbese birakureba? Yego mama. Birakureba ra? Cyane, ugaseka cyane. Oya. Singaseke cyane, wowe urambuza guseka urinde. Si undi guseka cyane ngo hatabike? Ngo hatabike, ukareba ufite agashiyashiri yakwanze dododod yewe, kwanza Iyo ndabimenya. yanyanga. Yewe, kwanza dore mu maso harananuka. Nyine Eh. Uwagukunze umutima yampaye. Man, njye mpora nishimye, nibishaka ibyo bikora iki? Si undi umuntu ukansekera kugira ngo ujye unsekera, ujye ufata inzu usohoke ujye gusekera hanze. Ibwo. Birumvikana. Ibwo ndaseka, nongere nseke. Ah, uzi, ntukansekere. Koko se? Ntabwo mba mbishaka. Sérieux, chéri yakwanze. Birakureba. Chéri yakwanze. Birakureba. Asi uyu mwana shamara, ntabwo mwuzi umeze gutyo pe. Utese? Oya, ntabwo mwuzi umeze gutyo man, koko. Urwaye? Yakwanze. Iki? Yakwanze. Yanyanze, baho nezeye. Basi. Si wowe wabiteye se? Oya. Ese umwandikira nkandi ari umugabo wawe? Nise kuba namwandikira nicyo kintu cyatumye mushwana? Ubu uraza ukamwikundisha, biriya biba binywa, ni nawe ubikora. Nese basi yigeze mu gushwana kwawe nawe yigeze akubwira ko ari uruhare Ese mezi mbifitemo? nafashe mwandikiranye ngo uramukunda, ngo ugire ute? Mari, kino cya kigabo ni cyiza. Ahubwo Mani, ni mwarahindutse cyiza. pe. Ni ukuri ni cyiza. Nakwizeraga nk'inshuti yanjye, ariko ni wowe ubikoze. Man, sorry pe, nawe uri njye. Nawe uri njye. Gusa nyine mbabajwe n'ukuntu umeze, ariko nawe uri njye wamukunda. Ntabwo ari byiza. Nese undi Uhora nyigaragaje. Nese ubundi wowe nk'iyo nkubwiye ngo umugabo wawe ni mwiza, wumva iki? So warerewe hehe? Sha, mu Rwanda. Mu kahe gace? Mu mujyi wa Kigali. Ah, wapi, n'abana b'i Kigali bateye. Ni ukuri, gusa nyine Ngufataga nk'inshuti eh. Ega man, kuba ndi inshuti yawe ntibivuze ko nafite umutima ukunda bite. Muzi ukunda. Ese ubundi rekana nawe ikinyarwanda ucyumve. Asoni jye wampereye ukazamuka we, nanjye kamumanuke none. Impamvu? Nivuga ngo nk'umuntu w'inshuti, sibyo? Nk'umuntu w'inshuti, njye se nta mutima ukunda ngira? Niba ugira se, kuki ukunda uwanjye gute gute? Nyine ihangane, nisanze byaje. None se njye nanjye ntabwo nabashije gukontorora amarangamutima yanjye, nanjye ngerageza kuyikansuringa Sinshaka bikanga. no kukubona. Igo. Ese bintwaye iki ibyo? Nta kintu. Ngaho genda. Ibyo nta kintu na kimwe bintwaye, pfa kuduha Mwinezeze. amahoro. Nabahaye Ahubwo rugari. se yagukatiye bya nyabyo? Ntabwo uzi ibyo wakoze. Yagukatiye, wow, ubu ngubu nizere ko Sha, urambabaje, urambabaje. N'ikindi gihe nta mukobwa nzongera kwizera. Sha, nyine ntuzongere kwizera umuntu, sibyo? Urashima ukavuga uko nguko eh. Nyine ntuzongere kwizera umuntu, nanjye nta muntu nzongera kwizera atazamuntwara. Reka kiriya kijama ni cyiza, nikinkunda kikankunda, nta gihombo mfite.